Yep. Banje kugushimira ngo ikaze ukunda kandi kugukirenera hafi ibiganiro bya Florian TV show. Kuko mubibona tugarukanye na Miss Rwanda uyu akaba yitwa Kayumba Darina. Akaba yambaye nimero 25 mu kiganiro aherutse kugirana na The Choice Live. Hamwe n'umunyamakuru M. Irene cyangwa se muri ntabizi. Kayumba Darina yasobanuye ko yaba yarariye intabire. Intabire ikako benshi muyizi cyane cyane abagize access yo kuba baba ahantu bahinga. So Kayumba Darina yavuze ko yaba yarayiriye M. Irene mu gutebya kwinshi cyane, asobanura anabaza uwaba yanakarangiye amasinde witwa Kayumba Darina. Miss wambaye nimero 25. Reka twumve uko Kayumba Darina yaba yarasobanuye ndetse akanavuga ko yaba yarariye intabire. Wabimenye? Oya, se hari igihe nyine wenda umuntu abibona nyine akanabirya koko, ariko atazi nyine ukuntu bita mu Kinyarwanda. Ubizi nko mu Cyongereza cyangwa mu Kinyarwanda, sibyo? Niyo niyo mvuga wenda. Oya, twabivuga ibyo. Aya, ariko nawe ubu se intabire mu ngomba hirya bateburiye mu Gifaransa bahita mukira Faransa. Hano wasa nkaho arayiriye utabizi. Abantu batekeye umwana intabire rwose. Urabona ko nagakaranga amasinde koko.